Barakubarira iminsi, mu idini barakuroga, cyane ko nibo bari gukoresha, kuko uyu mugore akorera mu idini. Iyo dusomye Ibyahishuriwe Yohana ibice 12, dusangamo undi mugore wa kabiri wari wambaye uno mwambaro, ariko afite ikintu bita ukwezi. Kwezi, Bibiliya iravuga ngo araramukwa, igihe kiragera ngo aratwite, inyuma ye yirukankanwa n'ikintu bita ikiyoka, nicyo cyafashe uwo mugore. Rero ni ukuvuga ngo itorero rya ADEPR ryagereranwaga n'uyu mugore wo mu Byahishuriwe Yohana mu bice 12. Perezida, nka perezida wenyine we yarambwiye ati: "Karo yababa, mbega umugore we!" Atugira umugore umeze utya, ntiyego ntibyabaye. Ati: "Mbega umugore mwiza we!" Ati: "Niko madamu, mbabarira, aba bantu batumariye abagore, naho ingo zirasenyurwa n'iki?" Ibi twinjiye dufite ngaho, reba, ni benshi. Buriya hari umunsi bose mbafite ku rutonde. Umugore agomba ibi bizira, agomba kuba akeye, akeye fresh, afite cyose, afite amataye, afite intoki, ibintu birebire. Uko biri kose, uyu rero niwe uje kugusha abagabo, uje kugusha abagore. Nuko naho itorero riri ntibarebe naho ibyo byo kuvuga ngo bazunguje amabendera, ngo amazahabu. Mana, icyakubwira ubuyeza, aya mafaranga afite yarayahawe kuko akemuye ibyari byaranze icyari cyari kuko yinjije byinshi bitari byatinyaga idini cyane. Buriya yahawe amafaranga se? Arayafite, yarayahawe, kuko ntabwo aba batipe ba Illuminati ntabwo mukorana batakwishyuye. Bafite amafaranga, bafite icyubahiro, bafite ububasha. Aho bakuvugira wajyayo, ntiwajya muri Amerika batabishaka, utemeye gukorana na cya kimenyetso. Hari abantu bahakana ko ikimenyetso twamaze kukigeramo, twarakinjiye. Igisambo kirinjira, ikivuye gusambana, icyo kiyobozi kivuye kubikorera muri biro, rurahita rwinjira, rukabyimba mu makote, cyarangiza rugahita ruza rukinjira. Byabaye ibihuku, ni ibibwa, ni ibyo. Bibiliya Imana ikweretse umusambanyi, ikwereka nk'ibibwa. Igisambanyi ubundi kigaragara ni ibibwa byapfuye, byashize. Buriya Bibiliya cyangwa se iyo uhishuriye umusambanyi, ubona ari urubwa. Iyo ari umuntu ukibijyamo, ukiri umuhehesi, ubona ari igihene, ruba rumeze ukuntu nyine. Yes, reka nizere ko mumeze neza, nizere kandi ko ari amahoro, nta kibazo na kimwe gihari. Natwe nuko gahunda zimeze neza, turakomeye, turashima Nyagasani. Wowe utameze neza, ihangane, ni isi, ni ubuzima. Natwe ngo nuko gahunda zimeze, uno munsi biba bimeze neza, ejo bikaba bimeze nabi. Niko ubuzima bumeze nyine, burangwa n'impinduka z'ibyiza n'ibibi. Kuri screen zacu turi kumwe na Carlos, ni ubwa mbere tugiye kuganira kuri Baraka TV. Nanone turi kumwe na Carlos kandi TV. Iki kiganiro murakibona kuri Baraka, ariko nanone kuri Carlos, abadukurikiye ngira ngo muri kukihabona ko naho gihari. Carlos, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Uracamo. Umugisha cyane. Twishimiye kukwakira kuri Baraka. Murakoze cyane. Mwakire ikaze cyane. Umeze neza? Ndaho. Ndashima Imana. Urashima Imana? Yego. Imana ishimwe cyane. Amen. Baraka hari usanzwe uyibona udashaka kuyikoreraho kubera Ntashaka iki? Ntaraza kuyikoreraho, ariko igihe cyari iki. Yego. Niko gahunda zimeze. Yego. Nimba ubugingo ari buzima, Imana ishimwe, nicyo cyangombwa. Ibindi burya bigenda biza pole pole. Ubugingo ni buzima, kuko uwatubambiwe yamennye amaraso ku bwacu kugira ngo yeze uwacumura wese. Yego, kuri ubwo rero turi abana b'Imana. Yego. Amena. Amen. Reka dutangire kino kiganiro dusenze. Yego. Ducyaha ababisha. Mwami Yesu, ndagushimiye, uri Imana ishoboye byose, uri moni forase claude brafoyenema sansoma. Uri Imana itabeshya, ikora imirimo abantu bagatangara. Turagushimiye kuri izi kamera. Za Karosifilima La Sigre, Mwami, na Baraka TV, ureke utubandifone, ubane n'umunyamakuru, umugirire neza, kuko twebwe ubwacu tukuragiza ibyo tugiye gukora. Bibemo rero akanwa kacu kabumbukire kugira ngo uvuge icyo ushima ntugikore. Dusabye mu izina ryawe Yesu Kirisito, amen. Amen. Ntabwo ugira gutya nkagira ngo urukwerekwa. Cyane cyane ko iyerekwa ndihoramo. Iyerekwa urihoramo, nta kibazo. Yigire gutya, ntacyo nakeka niba bikubangamira. Oya, nta kibazo. Gutya ni sawa, iyerekwa urihoramo. Ariko buriya utangiye kwerekwa uri muto, warasenze biraza? Natangiye kwerekwa mfite imyaka 10, nari mfite imyaka igera muri 12. 2. Wari muto cyane. Nari mutoya, kuko natangiye agakiza maze imyaka 20. Maze 20 ans. Niyo maze. Umuntu wakwiranga gucekera iyo myaka uteranyijeho n'indi wari utubwiye. Mfite 32 yanjye. Nta muntu wabimenya. Byanze bikunze Imana yaraturinze. Yego. Imana yarabarinze. Nibyo kandi ni byiza. Hanyuma Karo, umurimo w'Imana hano mu Rwanda, uko ugenda ubyitegereza, hari uko icyo gihe wari umeze ukizwa cyangwa wakira agakiza nk'uko wabyise, n'ubu ngubu iyo ubigereranyije ubona bihura? Oya, iby'uyu munsi biravuruguza. Yego. Agakiza k'ubu karafunguye. Ni nk'uko umuntu ajya gukora jus, yarangiza agahita afungura. Hari abaha rojo, icyo twita rojo ni amazi, ni umuntu uba ugize jus ariko ikaba iyo jus ari amazi. Nta buryohe bugaragara burimo. Akubuye rero kafunguwe nk'inshuro nk'100. Yego, icyo gihe twe dukizwa twasanze kakiri original, kuko hariho kirazira, kandi uwo ari wese yakoreraga Imana ubona abishaka. Yego. Mbese mbere ko abantu, umuntu yinjiraga mu rusengero ngo yakoze ikizira, bakamubwira ati: "Toka shitani, hagarara aho," cyasubirayo. Yararondorwaga. Kandi ugasanga ni naho hariho ikintu cyo kunyuza mu madirishya. Utavuze ngo ndi umushumba, ndi pasiteri, ndi iki, icyo uri cyo cyose, wabaga ufite icyaha. Imana ikakunyuza pe, umuhanuzi akaba yakunyuza mu idirishya. Kandi akanyura, ukabona ni umuntu ufite nk'ibiro 100, akanyura muri grillage ubona n'ukuboko kutacamo, ariko akanyuramo. Ibyo ni ibyagiye biba, twarabikoze. Kandi ukabona aciyemo ntawe uhazi, ukamva ikitumbi kikagwa iyo nyuma. Ariko ugasanga ari abantu batinya ibyaha, ugasanga umuntu arubaha Imana. Ariko uyu munsi nyine ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye. Icyo gihe usenga ungana gutyo, ariko kubera ibyaha umuntu afite ukamuterura afite nk'ibiri ry'itanu. Njyewe narateruraga, kandi cyane. Njye mvuka i Butare, aho bita Igisanze, muri Save. Ubu ni Gisagara. Ariko twe nta mikino yabagayo hano. Icyo uri cyo cyose wabashaga kurondora, kandi umurimo w'Imana ukagenda neza. Wasangaga umenya n'isaha umuntu yakoreye icyaha, amashuka yari ariho, aho yari ari, inzoga yabanje kunywa, ibintu byose Imana yarabikuzaniraga. Rero uyu munsi nyine niyo mpamvu navuze ngo ni ikibazo. Reka twirebere kuri wowe, tureke kujya ku bandi bahindutse. Uko nguko Imana yagukoreshaga se, nibura ubu ngubu byaba bigihari, ariko ukavuga utese ko mbona abantu bose ko babaye akahebwe? Biracyahari. Biracyahari? Biracyahari. Hari ibyo wambonyeho. Uko ndi njye. Hari ibyo wambonye, uraza kumbwira nyuma ya kamera. Ikintu kigaragara, ntabwo jya Imana nkorera. Njye sindi babandi batwika. Kuko urabona hari umuntu ati: "Umva uko ivuze." Uri umusore, Imana igize no. Nibimbwira ndaza kubikubwira. Yego. Hari n'ahantu nigeze kujya, ariko kugira ndebe gusa, shyiramo impeta ahangaha, umuntu arambwira ngo umwana wawe wa gatatu agize ikibazo. Kandi ndi umusore. Biriho abubu bafite amaso ntibarebe, bafite amatwi ntibumve, yego, n'amazuru ntibahumurirwe, ntibanashaka guhindukira ngo umwami abakize. Yego. Yego, iki kiganiro rero Imana ize kukunyereka kugira tuze gusoza. Ubutaha twasenganye. Yego. Ubutaha Ibintu twasenganye. byose bikorwa igihe cyabyo. Turi mu kiganiro ariko ibizanye. Utarakubitirwa mu kiliziya agira ngo Bikira Mariya agire impuhwe. Bankubitira kuri kamera yanjye. Oya, nta byari cyatuma Ntacyo. nkubita. Ntacyo. Yega karezi. Kuki isi wumva yuko wankubita? Wenda wasanga nta byari cyatuma Hari igihe unkubita. byerekana bijemo ubundi, keretse muri iyi minsi, ariko mbere Imana yahabwaga agaciro. Usangaga abantu batinya Imana, nanjye ndimo, kuko ndabyibuka twe wavaga mu rugo utonganye, ukumva ni nko kwica umuntu. Ugasanga iteka ryose nyine tubayeho muri ubwo buryo. Yego. Ubona se ari iki cyahindutse, Karoli? Uyu munsi ni ijambo Yesu yavuze, aravuga ngo bazabikunda, bakunda impiya, ari indashima, bibona, bikakaza, mbega ubwibone aribwo bwa mbere. Bivuze ngo uyu munsi turi mu gihe nk'icyo rero. Buri wese akunze icyubahiro, amafaranga, kumenywa, kumenyekana, gushaka ibyerekanwa n'amaso y'umuntu, ariko apana iby'Imana yerekanye. No nge Karosi nshaka icyubahiro, nikururira abantu, mbona amafaranga, ibintu bisobanuka, itorero ryanjye rizamuke, nanjye nicare nk'abami. Ubundi hari umwami wigeze kwiyemera, hari umwami, abami muri Bibiliya tutunga, umwami bita Herode. Herode yigeze kugera ku rugero ubwiwe yumva yuko Yerusalemu mbega ari we mwami ukomeye, ku buryo abantu baramuhimbaje. Bamaze kumuhimbaza, nawe ahita yumva ko ahimbawe. Ahita avuga ngo baravuga bati: "Noneho si uvuze, ahubwo ni Imana, ni nk'Imana cyangwa ni Imana." Ngo mu mutima ariyogeza. Ako kantu kamwe yakoze kahise gatuma Imana irakara. Yohereje marayika wayo, amukubita urushyi rumwe, ahita agwinya. Bisobanuye ngo uno mubiri twambaye Ni ubusa. ni umubore, turindwa n'aka kuka Yesu aba adutiye. Rero abantu muri iyi minsi barimo bariyemerana uwo mwuka. Aka kantu dutize, usanga umuntu ibihaha bibyimba gato, yajya CHK bagahita bamushyiramo amamashini, ugasanga acometse impande zose. Ariko ibyo byo, umwana w'umuntu aribagirwa. Nubwo wamucomokora hari amasinga baba bamushyizeho, nyuma y'icyumweru kimwe yaba yibagiwe imva yari yararimo imwasamira. Niko umuntu ateye. Yego. Niko umuntu ateye. Ndakeka nawe warabatirijwe cyangwa se warakijijwe, wararonse agakiza muri ADEPR. Ni ADEPR. Na n'ubu niyo urimo? Nakijijwe 2003. Niyo ndimo, kuko sindashinga idini. Uhereye icyo gihe njyewe ndi umuntu uzwi. Ntabwo navuga abantu baranze, nayiranze. Iyo yamenye mbere ni nayo yanyise Karosi. Yarambwiye ngo amazina y'amateka ndayahinduye, ngo uhinduye umwana wanjye. Nk'uko umubyeyi akunda umwana akamwita izina, nawe kuva ukivuka nkwise Karosi, kandi iri zina nta mu isi yose izarimenya kubera ibyo nzaba ndi kugukoresha. Uhereye icyo gihe nkizwa muri ADEPR rero, nagiyemo numva mbikunze, ari injyanye, kuko njye ndi umuntu wahanganye n'Imana bari gupfusha ubusa. Njye nanywesheje Bibiliya itabi. Natangiye itabi mfite imyaka 6, ntangira inzoga mfite imyaka 6. Ngeze ku myaka 8 nanywaga amacupa agera muri 15, nanywaga iyo bita nyirantare. Ndi umuntu ufite amateka. Bibiliya y'isezerano rya kera n'irishya narabifashe, ni byatumye nywa igikamba n'urumogi, kuko narabifatanywe n'iyo Mana abarokore baririmba. Icyo gihe hariho ububyutse. Nkavuga nti niba ihari, bavuga ko ihari, biriya birimo njya numva bavuga, izaza inyambure kino gitabo bita ngo babyita icyayo, ngo ni igitabo cyayo, izaze rero indwanyi nkureho icyo gitabo. Ndi umuntu mw'iyo myaka wanywaga amaraso, wakubitaga umuntu amaraso akavirirana, ngahita nyatega nkayanywa. Y'umuntu? Y'umuntu. Nanywaga amaraso kugira ngo umujinya wanjye ushire. Nafataga umuntu nkamushwanyuza, namara kumushwanyuza umutwe, nari mfite umutwe nk'uw'intama, nagukubitaga umutwe amaraso akajununa, nkayatega n'ibiganza nkagufata. Ubundi si uku nanganaga. Njye nari umusore kandi nari umurasita. Njye nari umurasita wuzuye, kuko iyi imisatsi yaragwaga, nahoraga nta pataro nzima nambaraga, kuko ngo narabishwabaguraga. Nafataga zero seke, biriya bya ibipataro byariho, nkakubitamo amatafari, yego, nkahita ngenda nkagira imyenda yanjye yose, wasangaga imipira naracimbaguye. Biregera. Njye rero nari umusitari w'icyerekezo, nari nzi karate, nari maze kugenda mbyiga kugira ngo nzice. Njye sinigiraga kumenyereza umubiri. Nashakaga tekinike yo kuzica abantu bangiriye nabi bose, cyangwa se wese, uwo ari wese ungiriye nabi, cyangwa se uwampohotera. Numvaga njye ari ukwica. Numva Imana itabaho, nemeraga cyakora ko Satani abaho. Wari warabitewe n'iki kuba wumva? Ubugome kubera intambara y'94 Jenoside yabaye, yakorewe mbona Abatutsi. imiryango yose ishize yaho mvuka. Biba ngombwa rero koko, usibye ko Yesu yamvukishije mu muryango, ikamvukisha mu muryango nyine nakuriyemo, ariko mu buryo bugaragara siho navukaga. Aho navukaga ari imiryango yose yari yarashize. Ubwo rero bizamutse aho, mpita nsanga na famille mvutsemo nayo nta mahoro arimo. Mbega usanga nabo barahigwa bitewe n'intambara zagiye ziba. Mbona rero ni ibibazo. Niho nahereye ntarerwa n'ababyeyi. Ndirera rero, nderwa nkubitwa. Niba hari icyo nakubiswe, nakubiswe inkoni 200. Bankubita inkoni 200, ijana na mirongo ingahe mu birenge. Dore izi nzarizi, uru n'uru, izi zose zakuwemo n'inkoni. Wari wakoze iki? Ni ukuvuga ngo kari akarengane kuko icyo gihe iyo nza kuba naribye, namanutse nari mvuye ku ishuri, nshyira mushiki wanjye imyenda ku iriba cyangwa se ku ivomo. Uzi ko mu cyaro bavomaga mu kabande. Ngenda mushyira imyenda mvuye kwiga. Hafi aho rero hari umugabo wari waribye imyumbati ya wari waramwatishije, ahita afata bya biti kubera kutagira kivugira, ahita ankorera ibiti by'imyumbati. Arangije rero ahita anjyana ku wari umuyobozi, konseye yitwaga Diriya Mukamusoni. Ubu ni n'umuvugabutumwa ukomeye muri uno mujyi wa Kigali, naramubonye. Ariko ibyo byose nubwo abikora, ntabwo yigeze ansaba imbabazi, kandi yaranyishe mu buryo bugaragara. Rero icyo gihe yarankubise, kandi nanjye nari umwe muri bo. Ariko Imana irandengera, sinapfa. Kristo umukiza wanjye arandengera. Icyo gihe yaranjyanye, uwo mugabo barankubita, yarankubise, yankubise inkoni ngera ubwo mba igiti, numva mbaye igiti. Anshingishishanya, agashyira amatafari gutya mu biganza. Yankoreye ibintu by'ihohoterwa. Cyakora ndashima Kristo umukiza wemeye ko amahoro aboneka mu gihugu cy'u Rwanda. Numva mbishimira Imana. Ubwo rero icyo gihe ndabyibuka ko ni ubwo bugome warumbaje aho ubugome bwaturutse, kuko icyo gihe akimara kuba umaze gukiriza inkoni 200, nibwo ibirenge byanjye byaturitse, mpita nturika ibinyoro, kurwara ibinyoro, inzara zanjye zivamo zose. Bivuze ngo ni amateka rero y'ibintu byinshi mu by'Imana yagiye inkiza. Hanyuma Karo, wari bigarutse, wenda twagira igihe cyabyo, numva biba byaba birebire cyane. Ntabwo turi bubikomeze, tuzabigira ubuhamya. Ntabwo, yego, nanjye nabivuze ati tuzabigira igihe cyabyo. Wabuze ati nakirijwe muri ADEPR, hari uko byaba bimeze ubwo ngubwo, n'ubu hari uko bimeze. Njya ADEPR ndayizi pe, kuko nazamutse ndi umuyobozi. Uhereye mu kwezi namazeyo, nari ntangiye kuyobora. Yego, ntangira ku munsi wa mbere, kuko njye nahawe impano mfite ibyumweru 2, nibwo nahawe impano zose, ihita inyizera. Ngera mu itorero bakonje, njyanamo ubuhanuzi rero, uburondozi, kwerekwa, kugira gute. Urumva njye nahise nzamurwa. Uzi ko kera ku bwa usabye Imana Samweli, Samweli. icyo gihe umunyamwuka wese yahabwaga agaciro. Iyo bumvaga ufite impano y'ubuhanuzi, yewe ntiwirirwaga uniga umubatizo, bahitaga bakujyana kuyobora ibyiciri, gusura amakorari, gusura amakomite ya Amafamiye, amafamiye, byose. ibintu byose. Rero jye nza ADEPR. ADEPR ndayizi kuko mfite byinshi nanavuga. Itorero ntibyorohe kuko mfite amabanga yabyo byinshi. Hari ay'Imana yampishuriye, hari ayo nzi wiboneye, niboneye n'amaso yanjye. Yego. Ejo bundi rero umuzungu agira atya, wari watumiwe mu mahugurwa nk'uko batumwe undi wese, aza kukaragamo ibendera, ariko symbole yaryo cyangwa se icyo risymbolizinga n'ubundi twamaze kubona ko ari amabara ari ay'abatinganyi bakoresha mu burenganzira bwabo nyine. Bakoze idarapo, baje gusanga ari amabara yabyo, ariko umuvugizi ati ntabwo twari tubizi. Biriya nk'umuntu wakirijwe mu itorero rya ADEPR, Imana ikagukoresha imirimo itandukanye byinshi, wari byakiriye ute wowe? Okay, njyewe uburyo nabyakiriye ni iby'Imana yavugaga. Yatubwiraga ko azaza umuyobozi uzarimbura itorero. Imana, ndabyibuka 2003, 2006 nibwo Imana yatubwiye ngo hagiye kwima umuyobozi, hazima umuyobozi muri ADEPR uzahita arangiza iby'umwuka byose bishire, ngo nibwo ikizira kizahagarara ahera. Bivuga ngo rero uno muyobozi ibyabaye byo ni umukozi wa Satani. Reka mbivuge mu Kinyarwanda cyumvikana, ko turi Abanyarwanda, ko tuzi neza ko iyo wimuye Imana ukimika ibigirwamana, akenshi ntuba ugikorera Imana, ahubwo ukorana uba urimo ukorera Satani. Ni ukuvuga ngo rero arimo arakorera undi mwami, kuko iyi Imana icyo nayikunde ntirwana, oya, itanga uburenganzira. Ariho ijambo rivuga ngo ibyo urabikora nkakwihorera, ukibwira ko mwanye nawe, ariko nzaguhana mbishyire imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Bivuga ngo rero umuyobozi Izayi yaje ari intumwa ije kwinjiza antikristo mu itorero rya ADEPR, nk'itorero ryiswe irinyamwuka kandi ryari ryicayemo Imana koko. Iyo wagenzuraga ADEPR wasangaga ari ihedi iyoboye andi matorero. Amatorero yose mu buryo bw'icyubahiro, mu buryo bwo gutinya icyaha n'indangagaciro za gikristo. Iyo washakaga abakijijwe neza wabasangaga muri ADEPR. Rero bivuga ngo we yaje ari umuntu wo gukura umucyo mu itorero kugira ngo abantu abambure kirazira, abahe ko ntacyo bitwaye. Icyakora intego y'uwo mugome Satani arimo arayigeraho. Ni ukuvuga ngo rero njye nta gikuba cyacitse, kuko uhereye umunsi Izayi yimaga, yimye agaragaza itandukaniro ry'abaryaga amafaranga. We yaje ayafite, yaje yaraguririwe, yaje azi icyo aje gukora, yaje aje guhindura bimwe twitaga kinyamwuka, yaje aje guhindura bimwe twibwiraga ngo ni ivugabutumwa risesuye, bya bindi twibwiraga ngo amakorari ngo abyina cyane. Yaje aje guhindura byinshi. Cyakora ibyo agezeho birahagije. Ni ukuvuga ngo uyu munsi keretse ijuru ryaza, Uwiteka akabasha kurimbura itorero akazamuka irishyashya, ariko n'undi wese uzima ingoma azayoborera aho ngaho. Azayobora n'ubundi agendeye uko Kubera yuko doctrine twahawe turimo tujyanwamo, ni ukuvuga ngo ni tubeshye abantu tubeho, tubeshye abantu tubereke ko ibintu byahindutse. Ni ukuvuga ngo uyu munsi antikristo yinjije ikirenge ku ruhimbi, ntabwo ahera aha, ahari ahera, hahera ntihagitinywa. Kuko twatinyuwe na rya jambo yazanye. Ese ubundi Karo, wenda abantu benshi nagiye mbona bashakira ikibazo kuri Izayi, sibyo? Ni Izayi wabaye ikibazo cyangwa n'itorero ryamaze gutakaza Ntabwo ari itorero. umwimerere? Kuko Izayi yajemo, Izayi mbere y'uko ajya muri ADEPR nari nzi abapasiteri, njye niyiziye n'amaso yanjye, nizi neza ko baryamana n'abagore batari ababo. Uwo ni Izayi wabatumye. Nari nzi muri ADEPR abakoralisite nzi n'amaso yanjye bakuyemo inda, ni Izayi wabatumye. Ni Izayi ikibazo cyangwa n'itorero ryahatakaje umwimerere waryo? Kuko iyo turebye nuko twatinze ku ibendera by'abo batinganyi, ariko hari n'ibindi mbere y'iryo bendera Byagiye biba. bitari bikwiye. Twarenze ibyabaye mbere. Ko tugiye nyuma, twareba usabye Imana Samweli akivaho, hariho Tom agihabwa, jyewe ubwanjye doraza aranze, arambona, aranze. Ni nawe watumye ntajyanwa inyuma y'idini mu bintu nagiye ncamo, kuko yari azi ubuhanuzi namuhanuriye kandi bwari bwasohoye. Adusanze mu Kagarama azabyibuka, aranabizi cyane. Ajya mu mezi babagerageza mu igeragezwa, ni ukuvuga ngo na Sibomana jya ubwiwe aza, Imana amunkoreshejeho, ndamubwira ntumva uko Imana imbwiye, ndamwe ngo ugiye kujya uri mu igeragezwa, ariko ugiye guhabwa itorero rya ADEPR, niho mugiye kuriyobora. Ariko iyi ngoma mugiye si Uwiteka ubashyizeho, ahubwo ni ingoma y'ubujura, ni inyibano. Mbese kwa Samweli yarasimbuye Samweli? Yarasimbuye Samweli. Samweli wibuka bateranya amafaranga, sibyo? Bagiye gukora ngo finance, urukumva? Y'abapfakazi abantu bazajya baka inguzanyo, buri mukoresita atanga 10,000. Ayo mafaranga hari umuntu wamenyeho yazimiye? Ubwo se si ubusambo? Ni ukuvuga ngo uyu munsi Imana iturebera mu bushake kandi ikaturebera mu gutinda. Samweli ashobora kuba yarariye amafaranga, ariko nyakuri akagira kwihana, kuko buriya ikintu we yabarushaga kwegera intama. Buriya uyu munsi nje nkakurya urwara, nkagutobora, mu minota itarashira nkagaruka nti: "Ni ukuri nkarambarara, ntimbabarira n'Imana imbabarira, ni ukuri binkorezeho ni Satani si jye." Samweli icyo yabarushaga, njye ndamuzi, umunyamwuka ndamuzi, kandi ndamuzi nanone mu kigero aho agendeye, ko njye nzi bitangira ahari, nzi binarangiza uyu munsi, nzi itorero kera, ndizi n'ubu ngubu. Rero Samweli icyo yabarushaga technique y'ikinyamwuka, kuko we yimikaga abanyamwuka. Umunyamwuka wimitse rero ashobora gusenga bya bindi byose n'uwo yacumuweho, Imana ikaza buriya wagiye mu mwuka n'ibi byose ntiwabibona, wabona ibi byose ari ibintu bizashira. Ariko kuko turi mu mubiri, turabona ibi bintu nk'ibintu nk'igikuba gicitse, kuko ijambo ry'Imana, Yesu yaravuze ngo: "Murwanye Satani nawe azabahunga." Bivuze ngo itorero ntirigifite kurwanya Satani. Ariko igihe cya Samweli, nubwo ibyo byabaga, ariko hariho kurwanya Satani, imbaraga z'ikuzimu zikabura uburyo zisanga abakristo. Usanga abantu barasenze, Imana ikaza ngo: "Mwa bana b'abantu mwe, muri kumbabaza, muri gusebya ubwoko bwanjye, muri kwica umurimo wanjye." Ugasanga n'umwe baririye amafaranga bimusibwemo, kavuga ngo: "Mubabarirane." Umwanzi wagucumuyeho wamubabarira kangahe? Karindwi ka 70. Nk'umukristo ugifite Umwuka Wera akavuga ati: "Ese niba ari karindwi ka 70, ubwo si ukugera mpfuye?" Ugasanga ineza isimbuye inabi. Ariyo mpamvu wasangaga iyo umuntu yakuvugaga amagambo, amubwira ati: "Wancumuje," ati: "Mbabara n'Imana imbabarira, nanjye mbabarira n'Imana ikubabarire." Ubwo ako kanya ugasanga ba bantu barimo Satani yari yaritsemo abuze intebe. Uyu munsi uzi impamvu? Ni ukuvuga ngo abo bayobozi batwimye kimwe, nubwo ibyo byaha byose byagakozwe ariko bikazamo Umwuka Wera. Uraza ahantu batwiciye bwa mbere na mbere, batubwira ngo tujye kwiga ubuhanuzi, bashyiraho ishuri bwa mbere. Satani ahantu yinjiriye, batubwira bati: "Nimujye kwiga guhanura ubuhanuzi." Ubwo twicaraga za Nyarugenge, tukajya, abantu bakajya kwiga ubuhanuzi kandi butigwa. Ese burigwa? Itorero rya ADEPR nicyo rya mbere cyabanje kurangiza abahanuzi, bahita badutegeka ubundi wahanura gutitira. Murabizi ko umuntu yaratetera n'ibimyira bigatakara, ugasanga umuntu ntacyo bimubwiye. Babanje kujya kudutoza ko niba ugiye kuhanurira umuyobozi atari kimwe n'uko wahanurira umuntu usanzwe. Genda mu cyubahiro, genda utuje, umwubahire no mu mwuka. Nicyo babanje kudutoza. Badutoza ko nyine mu giterane kirimo abashumba, mbega ugomba guceceka, umwuka mbega hakavuga Bibiliya. Babanza kudutinyisha, baduha ya doctrine zabo. Icya ADEPR yabanje kudutoza, batubwira yuko umuyobozi agomba kubahwa n'Imana iramwubaha, bivuze ngo n'abahanuzi mugomba kumwubaha. Ariko wakurikirana ugasanga iyo dusomye Bibiliya, uwacumuraga wese yakubitirwaga kabiri. Umutambyi wajyaga ku rutambiro, iyo yajyanagayo icyaha, ngo bamuzirikagaho akagozi, ku buryo iyo yabaga ari gutamba bakururaga, nawe agahita akurura, bakabona ko akagozi karimo bikiri sawa. Yesu aje ategeka abantu kubaha ababayobora, ariko nyakuri nawe bafite Umwuka Wera. Ni ukuvuga ngo uyu munsi rero ibyo byarasimbuwe, ntabwo ariko bimeze, ahubwo badutinyishije ubwo buyobozi, batwereka ko abo bayobozi bayoboye amatorero ari abami, ni Imana. Abishaka yakwica, abishaka yagukiza, abishaka wavuga, abishaka yagucecekesha. Noneho bababikamo ubwo bwoba, niyo mpamvu utagisanga cya kintu cyo guhanura. Abo bayobozi b'abanyamwuka babanje kubaha ubushumba, babahaye ubushumba, babambura cya kinyamwuka n'ibyumba, niho byapfiriye. Nagira ngo nkwereke Samweli aho yari atandukaniye n'abo bose bakurikiye. Ngaho hera kuri Tom Rwagasana, uzamure ku bamukurikiye bose, bose bambaye iroza. Kuko ntabwo ari abantu bagiyeho mu bushake bw'Imana. Nta bushake, bimye ingoma bimitswe n'abantu, ntabwo bigeze bimikwa n'Imana. Ndabyibuka Tom akiri mu igeragezwa, yaradusanze turi gusenga amasengesho y'iminsi 7 ari mu Kagarama. Bo twasenganye barabizi, b'Ipfundo ry'Amahoro. Icyo gihe twe dufite agaciro. We umugabo yinjira aduha agaciro, abahanuzi. Ye baba we, Tom, uzi ko ari we muntu watugaburiraga, yaduhaga ibyo kurya iminsi 7 yose twayimaraga, atumenyera igihe tuzarya, itorero rikatugaburira, igihe tuzafatamo akantu, itorero rikatugaburira. Bwa finali hari uwacuruzaga ntuziriya kantine muri hariya mu Kagarama, baramwishyuraga inyama, utuntu twose, imbuto. Tom yinjiye nk'umunyabwenge, nk'umuntu wabaye umusirikare, uzi imiyoborere icyo ari cyo. Buriya umuhanuzi rero witayeho arahanura. Buriya ushaka ko umuhanuzi aguhanura neza, umuha agaciro. Ubu iri torero ryongera rikimika abahanuzi, bagafata ibyo bisambane nk'ibyo wavugaga byose, bakabita inyuma, bakabijugunya, akaba ari byo bata, bagasigaza bwa bundi buri mu ishyamba iyo ngiyo, iyo butamenywa, barujugunye. Waba ureba ibintu bihita biba aha ngaha. Ndagira ngo ubwe nk'itorero rya ADEPR ryakongera rikajya ku murongo, kuko aba bahanuzi bakwinjiranamo amavuta, Imana ikinjira muri we, n'uwo mutinganyi ntiyazongera kunasunutsa ubuzuru. Uribuka ko kera na polisi ntiyabashaga kwinjira mu rusengero. Akijya kwinjira gutya mu rusengero, Mwuka w'Imana yamusamiraga hari, wasangaga nta muntu udatinya ahera h'Imana. None umutinganyi araza, indaya irinjira, igisambo kirinjira, kivuye gusambana, icyo kiyobozi kivuye kubikorera muri biro, rurahita rwinjira rukabyimba mu makote, cyarangiza rugahita ruza rukinjira. Byabaye ibihuku, ni ibibwa, ni ibyo. Bibiliya Imana ikweretse umusambanyi, ikwereka nk'ibibwa. None igisambanyi ubundi kigaragara ni ibibwa byapfuye, byashize. Buriya Bibiliya cyangwa se iyo uhishuriwe umusambanyi, ubona ari urubwa. Iyo ari umuntu ukibijyamo, ukiri umuhehesi, ubona ari igihene, ruba rumeze ukuntu nyine. Niyo mpamvu Yesu yigeze kuvuga ngo azaza arobanure intama mu ihene. Rero biraza kimaze gusambanira muri biro, ruhumeka, dore ko byarakoze, amafaranga arabigisha, ibyubahiro birabyica, biragenda bigira ibida. Noneho kubera amamitsingi n'amapirimusi bikubitamo, burya iyo unywa pirimusi inda iracubuka kabisa. Hari n'izindi zaje rero za turubo n'ibiki byose, kiragenda kigahita kimera gutyo. Ndetse ko ntayo. Ariko urabona ko ubwo rero uri kubisemo ya, umva, ejo bundi maze baragiye barabibatiza, babyita ngo ni uturima tw'igikoni, ngo ni udusozi ndatwa. Ujya kubona ukabona araje, uzabumve aba ari kuri mikoro, agaturiramo umubi. Kandi umuntu wese wanyweye inzoga, umubi ntiwabura. Umva nkubwize ukuri. Ariko n'uwahaza turi umubi. Ah, kagenda tutandukanye imibi. Umubi wa pirimusi ntawe uhuriye n'uwo. Oya. Karose n'umuntu wahiye agatura umubi. Oya, cyakora keretse utuze ubwangati, nabwo kaza ngo tss, gusa ntabwo. Oya, reka tujye tuvuga ukuri. Ni ukuvuga ngo baraza bahaza inzoga, bavuye kuzinywa. Nanjye nibyo nashaka kukubwira mu kandi kanya kashize, ati se ubundi ubutinganyi cyangwa se ririya bendera, njye ikibazo si cyo mbona, ahubwo mbona ikibazo kiri ku kuba ADEPR yarataye umwimerere wayo. Kuko mbere y'uko izayobora ADEPR, njye nziranye n'abapasiteri banywaga izo nzoga uvuga, nziranye n'abapasiteri nzi basambanyaga abagore batari ababo, nziranye cyangwa se nzi abadiyakonikazi baryamanaga n'abapasiteri batari abagabo babo. Gusa ukumva atari ADEPR yataye umwimerere nyirizina, ikibazo kigashyirwa kuri Izayi kandi atari we ikibazo. Izayi niwe kibazo. Nk'umukozi w'Imana, ngenzi byinshi. Izayi ataba ikibazo, basi yakagoreye intama. Ubu afite uburenganzira, afite kugarurira itorero aha rigeze, afite kwimura ikibi, akimika icyiza, abifite mu kiganza. Afite gukuraho ibyo bisambane byose, afite kubika, kurandura no gutera. We nk'uko yari yabikoze, ahubwo icyambabaje, yimuye abanyamwuka, yimika ibyo bisambanyi. Buriya ngo ufashe ikirayi kimwe ukagikubita muri depo kiboza n'ibindi. N'ibindi byose. Uzi impamvu ntashinze church? Ndi umwe mu bo yakubise Izayi. Nawe yarakwemeje. Yarankubise, ariko arankubita iranyubora, inkuraho igikomere. Ni ukuvuga ngo mu bo yakubise, urebye abareze ko niwe baregera. Umunsi umwe nigeze kwandika inzandiko, njya kwibutsa iby'abanyamwuka baduhaye urusengero. Niko nshaka kugira ngo mvugireho. Njyana inyandiko twagiranye, bati: "Karosi, ntawe uzagukoraho, ngwino ukura icyumba mu misozi, ngwino mu itorero uyobora itorero, nta ribazo, nta muntu ari uzasimbura wese, ntawe uzagukoraho." Nanjye ngenda nzi ko ari bya binyamwuka rero. COVID irangiye, nanjye nikora bya byandiko byose by'abashumba n'iki, n'uwari uyoboye ururembo rwa Kigali. Ndajya bijyana, ni dore mwatubwiye ko nta muntu uza. Barangije, urazi ijambo uyu uriho Valentin yambwiye? Yarambwiye ngo idini uzi si ryo, ntabwo ibyo byari ibya kera, amase ya kera nta giho mu rutaro. Ubu nanjye ubwanjye nta bushobozi mfite bwo kuyobora Muhima, nyoboye Nyarugenge. Cyakora nk'umuhuza, hari akabazo bo bakora inama bakaza ubu jyewe itorero nyoboye ni itorero ry'aha ngaha, ariko simfite gutegeka nk'uko kera bategekaga, ngo nyine mvuge ngo umudugudu wa Cyahafi wabimye uburenganzira, nubaho uburenganzira. Ahubwo bifitwe mu nshingano, niho byapfi, ndajya nkwereka aho byapfiriye. Bifitwe mu nshingano. Cyakora n'umuvugizi ntushobora kutuyobora kuko waratuyoboye, akambwira ngo nguhaye uburenganzira, genda ubwire Gerishomu uyoboye itorero rya Ntuze, paruwasi Muhima. ya Muhima, noneho nawe aterura abwire pasiteri abwire pasiteri wa Cyahafi Rufonsi, abwire Rufonsi ngo emerera iyo groupe, itorero rirabyemeye. Arangije ambwiza ukuri, arambwira ngo icyatuzanye ni ugusenya amakorari yigira abanyamwuka, amagurupe. Nibyo yanyibwiriye, iki kiganiro azakibona. Wese Twari twicaranye ngewe, uyu nariho ntaravaho. Uyu nguyu w'ururembo. Ururembo. Nicaranye nawe muri Baje biro. gusenya abanyamwuka. Abiyita abanyamwuka, abo bose ngo bavuga ngo iravuze, ugasanga n'akavuyo ni iki. Twaje guca akavuyo, twaje gushyira ibintu ku murongo bikayoborwa n'umuntu umwe, uwo akaba ari we ubiyobora, apana bimwe mwibwiraga ngo korari runaka ngo irayoboye. Ubu nta korari ikiyoboye, biyobowe n'uwo bashyizeho nk'uhagarariye itorero. Naho kuvuga ngo Gerishomu ngo aragenda mu, cyakora ashobora kubiyobora kuko ari we uyoboye paruwasi ya Muhima. Afite kujya Nyakabanda akagenda akavuga ngo uyu araciwe, afite kugenda mu Cyahafi ati uyu araciwe, afite kugira gute, arabisobanurira. Arambwira ati: "Rero Karosi, ndabizi uri umunyamwuka, uri umunyamwuka Karosi, turakuzi mu itorero." Kandi koko ese batabimenya, nabaga mfite abantu 1000 hano mu Cyahafi, abantu wasangaga babatereye imikeka, urusengero nararwuzuzaga ku buryo n'ikirenge cy'umuntu kitabona aho kinyura. Abarwayi abapfuye bazukaga abantu bareba, abaje imigongo yaracitse babatwaye mu igare batahaga bigenza. Mfite amakuru, mfite byinshi by'ibimenyetso. Karosi niho ryamenyekaniye kuko banzi nk'umuhanuzi kandi wakoraga ibitangaza. Arambwira ngo turakuze. Cyakora ubwo burozi bwabo naranze kubujyaho. Bapasiteri badushukashukire tuguhe umudugudu, ndabyanga. Uzahembwa 250 watangiwe na ntuze wo kwivurizaho n'abana bawe. Ntibibaho. Gira gutya, gira gutya, umupasiteri udahembwa basi. Umuvolonteri. Umuvolonteri. No Karosi, nahamagawe n'Uwiteka, njyewe ndi umunyamwuka uyoboye icyumba. Mwuka nanyemeza kuba pasiteri. Nanyemeza rwose mva ikibaho, baranyinginga, baririrwa bamanura n'ushinzwe n'uwari wungirije umukuru w'ururembo rwa Kigali aha, barambwira bati: "Reka tuguhe itorero uyobore, yobora, uri umunyamwuka, ufite Imana, abantu baragukunze, wipfusha amavuta ubusa, korera mu." Ndavuga nti nimba umuyobozi wanyu birasobanutse ko njyewe nzaba ngiye muri. Mu bo muhemba, bivuze ngo sinzongera gukora nkorera Imana, ahubwo ngiye kujya mu bakozi. Kuba igikoresho cyanyu. Ni ukuvuga ngo nimumpagurutsa ngo mvuge ibi, nibyo nzavuga. Ubu mufite kumbwira ngo mvuge ibi, umwuka yazana ibyo mvuga nkaba ari byo mvuga, kuko ntimumpemba. Icyo gihe arangije, uwo mushumba aramubwira ngo baguhaye ubuyobozi, ngo bagize gutya, ngo warabyanze, ngo ibiki n'ibiki, ngo reba, ngo nk'ubu ngo turagukubita ku buryo umutwe wawe utazongera kugira. Yambwije ukuri kubaho. Yewe, ndareba nibuka ko twe twabashyira inzandiko, cya kinyamwuka rero niho cyaburiye. Nagira ngo nereke abantu ko ibi naranabivuze ejo bundi, bavuze ngo muri ntuze ya hano i Kigali, ngo muri ambasade, ngo bazamuye ibendera ry'abatinganyi. Ukuri kw'Imana n'ikiganiro ndagifite. Naravuze, Imana arambwiye ngo siho gusa, ahubwo aho bikurikiriyeho ni mu itorero, mu idini rya ADEPR, niho nabivugiye. Ndavuga nti ahubwo nimukurikirane kwa Izayi muri ADEPR, niho rigiye kongera guhita riserukira, rizamurirwa. Narabivuze ndi kuri kamera, nari ndi gukoreshwa n'uyu mwana, uyu nguyu w'Inzozi TV. Damoro. Damuru niwe. Ubwo rero ni ukuvuga ngo aka kanya nibyo batarabona bije kuba. Icyakora Uwiteka, ni ukuvuga ngo iri bendera abantu barimo baranabitesha agaciro, ngo ibyo nta cyabaye, ariko tuzi ko ubundi hakora imitongero. Ntabwo hakora ikindi, umutongero. Nabonaga ufite ijambo, ariko nshobora kuba nakuniganye. Numvaga ari ryo nshaka gusoma. Nabibonaga. Niri mu byahi, ahubwo uri umunyamwuka. Reka dusome. Karasonye. Reka dusome ibyahishuriye Yohana mu bice 12 na 7, wenda na 4. Dusome mu bice 14, wenda ku murongo waho wa 4. Haravuze ngo abo nibo batandukanijwe n'abagore, kuko ari abari abo nibo bakurikiye Umwana w'Intama aho ajya hose, bacunguriwe mu bantu kugira ngo babe umuganura ku Mana no ku Mwana w'Intama. Wenda ntosoreza ku bice 17 nanone ku murongo wa 4. Aravuze ngo uwo mugore yari yambaye umwenda w'umuhengeri n'uw'umuhemba, yari arimbishijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi n'imarigarita mu ntoki ze. Yari afite igikombe cy'izahabu cyuzuye ibizira n'imyanda y'ubusambanyi bwe. Ahantu bahaca akarongo. 5, mu ruhanga rwe afite izina ry'amayoberane ryanditswe ngo Babuloni ikomeye, nyina w'abamaraya kandi nyina w'ibizira byo mu isi. Ni ukuvuga ngo wenda mpereye hariya, hari abantu bacunguriwe kubana n'Umwana w'Intama w'Imana, bemeye kubabarizwa muri Kristo, ntibemere kuramya iki gishushanyo. Aha dusomyeho biravuga umugore, kandi uyu mugore benshi baramwibeshyeho. Ubundi uyu munsi nta muyobozi n'umwe w'itorero runaka utazemera kuyoborwa n'uyu mugore. Abantu banyumva bazankurikira, ntabwo ibendera ari cyo kibazo, ahubwo imyuka iri gukorera muri iryo bendera y'uyu mugore. Uyu mugore Bibiliya ivuze ni umugore ngo ufite iki? Wambaye imihemba, ufite amazahabu, ufite imyambaro y'igiciro, ufite mbega ubushongore kandi ugaba. Iyo dukomeje dusanga ngo uyu mugore nta mwami, ngo abami bose bashaka kuba ibizira cyangwa se ibinani batabashwa, bemera gukorana n'uyu mugore. Uyu mugore Bibiliya ivuze, imuvuze kuko ari umugore uzakwiza ubusambanyi, ngo abami bose bo mu isi basambanaga bemera gusambana nawe. Kugira ngo ugire ububasha ni uko uzemera gukora. Munsi y'uyu mugore ukemererwa icyubahiro, ukemererwa ubugangare, ukemererwa ubuyobozi, ukemererwa guhabwa ibyo ukeneye byose, uzemera gukorana n'uyu mugore. Uyu mugore rero afite byose, afite ubugangare, afite icyubahiro, akugabira icyo ushaka cyose, afite icya mbere amazahabu, yambaye umwambaro w'umuhemba, bisobanuye ngo ni uw'icyubahiro mu buryo bugaragara, afite igikombe cy'izahabu cyuzuyemo imyanda y'ubusambanyi bwe, ariko buri he? Mu gikombe cy'izahabu. Bisobanuye ngo ukibona izahabu ntawe utayishigukira, uzagenda usanga ya zahabu. Ariko icyitonderwa ni nyina w'abamaraya bose, niwe uhagarariye indaya, abasambanyi, ibisambo byose, ariko ashukashukisha abantu icyubahiro. Tuzi ko abazungu baje hariya bakubitisha gutya, kandi iyo tuzi mu guhimbaza Satani nibyo bakoresha. Ubu no munsi uyu mugore Bibiliya ivuze ni Katolike. Utemeye kubana na Katolike ngo ugendane na Papa, ntabwo ushobora kuyobora itorero, ntushobora, ibi ndabivuze, ntushobora kuba umuyobozi ukomeye, ntushobora kwemererwa kugura, kugurisha. Mu minsi iri imbere naravuze, n'ubu mbivuge, nta munyamasengesho wiyita umunyamwuka uzongera gukandagira mu rusengero, ntawe uzongera gukandagira mu butayu, nta n'uzongera guhagarara mu cyumba ngo ahanure. Ahubwo hazahaho ibintu bibiri: hagiye kubaho guma mu rugo y'abagisenga by'ukuri, havuyeho iya COVID, ariko hagiye kubaho guma mu rugo yo kuba wiyitirira izina ry'Uwiteka ariko ugifitikira ijambo ry'Imana. Utemeye gukorana n'uyu mugore ngo wamamaze iby'ubusambanyi bwe, usambane, uroge, uha abasambanyi agaciro, we kurondora, we utange agaciro ku bagore batandukanye n'abagabo, utange agaciro ku bagabo bakoze divorce n'abandi, agaciro ku bagore bashaka kubana n'abagore bagenzi babo. Utange agaciro ku mugore ushaka kwibanira na mugenzi we basajya baryamana, utange agaciro ku bantu bose, abo bose nutemera kubaha agaciro, ntabwo uzayobora, ntuzahaha, ntuzakorana na leta, ntuzemererwa kujya muri botike ngo uhahe, ntuzemererwa kugenda ngo ube wagira ijambo mu nama runaka, keretse igihe uzemera gukorana n'uyu mugore, ukemera kujya mu itorero, ntuhanure, ntiwerekwe, uri umuyobozi uyoboye gusa, uyoborewemo bakubwira ibyatangajwe kwa Papa ukaba ari byo ukora. Ariho mpuzamadini yamaze ku ngarukiye bose, nawe si we, ahubwo ni igikoresho kiri gukoreshwa n'ubuyobozi runaka bwa Amerika, ariko nabwo atari Amerika, ahubwo buri gukoreshwa na Sekibi wibereye iriya ukiboshye utarabohorwa, kugira ngo za mbaraga zose za Antikristo zikwire muri bo zamaze kwicara mu idini. Bivuze ngo uyu munsi uriya biriya biri kuba muje no kubyumva ahandi, ntabwo ari ibibaye muri ADEPR cyangwa muri Angirikani gusa, ahubwo biracyakomeje kugera twese twemeye kuba abakoreshwa b'uyu mugore, tukamamaza noneho ibyiza bye. Kuri kumva niyo umuntu asigaye asambana biraryoshye. Uyu munsi barafunga urusengero, ariko ntihazigera hafungwa lodge, uzabirebe. Harafunga ubutayu, ariko ntihazigera hafungwa utubyiniro two hanze. Nucuranga cyane ndomboro ya soro, n'ubu mfite ibyuma ahangaha, ndamutse nshyizemo nashaka ngasakuriza inama ziri kuba, ntawankoraho. Ariko nimvuge ngo ndimo ndasenga. Uyu munsi ntabwo byanyorohera. Ni ukuvuga ngo ako kanya barambaza sound proof aho ziri, baraza barebe urusengero, barebe niba harimo amakaro, ibintu byose. Kubera iki? Turi mu gihe, ngendeye kuri Bibiliya, cy'umwijima. Bivuze ngo gusenga bigiye guhishwa, harahabwa agaciro amasoko akomeye acuruza ibita. Hari ijambo nakunze mu Kirisito na Mwizerwa bageze mu isoko ry'imburamumaro, baravuze ngo turi kugurisha ukuri. Uvuze ukuri barakubarira iminsi, mu idini barakuroga, cyane ko nibo bari gukoresha, kuko uyu mugore akorera mu idini. Iyo dusomye Ibyahishuriwe Yohana ibice 12, dusangamo undi mugore wa kabiri wari wambaye uno mwambaro, ariko afite ikintu bita ukwezi. Kwezi, Bibiliya iravuga ngo araramukwa, igihe kiragera ngo aratwite, inyuma ye yirukankanwa n'ikintu bita ikiyoka, nicyo cyafashe uwo mugore. Rero ni ukuvuga ngo itorero rya ADEPR ryagereranwaga n'uyu mugore wo mu Byahishuriwe Yohana mu bice 12. Ngo uyu mugore yari yambaye ukwezi, yari afite ikintu bita umunezero, kuko ngo yaramukwaga, ariko ngo inyuma ye yirukwaho n'ikiyoka ngo gishaka ko abyara kikabasha gutsonsoma cyangwa se kurya umwana we. Ni ukuvuga ngo uyu mugore, reka nyemere tukasoma gatoya, ni ijambo riri mu byakozwe mu Byahishuriwe Yohana mu bice 10 wenda na 2. Dusome mu bice 12 ku murongo waho wa mbere, wenda niho tugiye gusoma. Yavuze ngo ikimenyetso gikomeye kiboneka mu ijuru, mbona umugore wambaye izuba, ukwezi kwari munsi y'ibirenge bye, ku mutwe yambaye ikamba ry'inyenyeri 12, kandi yari atwite. Nuko atakishwa no kuramukwa, ababazwa n'ibise. Mu ijuru haboneka ikindi kimenyetso, mbona ikiyoka, ari wo wa mugore, kinini gitukura, gifite imitwe irindwi n'amahembe 10, no ku mitwe yacyo gifite ibisingo birindwi. Umurizo wacyo ukurura kimwe cya gatatu cy'inyenyeri zo ku ijuru. Ni ukuvuga ngo ntararenga, uyu mugore yatakishwaga no kuramukwa. Ubundi itorero rya ADEPR kera n'andi matorero yabaga akifitiye kirazira, wasangaga batakishwa n'umunyabyaha uri hanze, mbega no guhora babwiriza ubutumwa umuntu akihana. Niyo hihanaga batanu, wasangaga itorero rivuga rigakoma mu mashyi. Umunyabyaha umwe iyo yihanaga, korali zararirimbaga, abantu barabyinaga, ukabona ibyishimo biraje. Umupfakazi iyo yazaga baranezerwaga bakamufasha. Ngo rero iki kiyoka cyo cyazanywe ngo cyakuruzaga kimwe cya gatatu cy'ibizingo, kigafata inyenyeri zose kigakura kimwe cya gatatu. Nabo bare noneho ngo ku mitwe yacyo cyari gifite ikintu bita imitwe irindwi, kigakuruza. None ngo cyirukaga, iyo dukomeje dusoma dusanga ngo cyarirukankanaga uyu mugore kugira ngo atabasha, naramukwa nabyara gite gitsonsomera umwana abyaye. Ariko Bibiliya tuyisomye ngo uwo mugore yaje guhungishwa, ngo amara ibihe birindwi n'ibihe ngo n'igice cy'igihe kuzageza igihe. Ni ukuvuga ngo uyu munsi nubwo iri torero, aya matorero y'ukuri arimo agenda azanywa ibi biyoka, n'uyu mugore twasomye mu bice 14 arimo aza gutanga amazahabu. Mana, icyakubwira ubuyeza aya mafaranga afite yarayahawe, kuko akemuye ibyari byaranze icyari cyari, kuko yinjije byinshi bitari byatinyaga idini cyane. Buriya yahawe amafaranga se? Arayafite, yarayahawe. Kuko ntabwo aba batipe ba Illuminati ntabwo mukorana batakwishyuye. Bafite amafaranga, bafite icyubahiro, bafite ububasha. Aho bakuvugira wajyayo. Ntiwajya muri Amerika batabishaka, utemeye gukorana na cya kimenyetso. Hari abantu bahakana ko ikimenyetso twamaze kukigeramo. Twarakinjiye, twe twageze mu kimenyetso, tukirimo. Ntabarokore kera Imana yajyaga itubwira ngo muzahaha ari uko mugifite. Twaragihawe, turagifite. Ubu uyu munsi ndagira ngo mbabwire abantu bajya bavuga ngo nibo ntibazahahira muri ayo masoko, kera bamaze guhabwa ikimenyetso, baragifite. Ningaruka nzababwira icyo ari cyo, kuko buri bose nta n'umwe udatunze icyo ntavuze. Abo bose rero uko babifite, n'aba bose twibona, ahubwo Data wa twese wo mu ijuru niwe ukwiye kuza akavuguruza izi mbaraga bashyize mu nsengero. Kuko igihe bazunguzaga ibendera, njye niboneye inzoka. Kera kare imbaraga za mwuka zamaze kuvaho. Muze kubara inshuro baciye abahanuzi b'Uwiteka. Nta muhanuzi ugihanura muri ADEPR. Ugiye guhanura baraguhagarika, ujya kuvuga, utangiye kuvuga ku bayobozi baragucecekesha. Reba Riziki, wakongera kumubona? Reba Karosi, igihe Karosi baranze. Reka da, ntitukivugwa, twabaye inzererezi. Ejo bundi kwa gatandatu sinanasenze, baraduhagaritse. Babonye ibi bibaye bahita bavuga bati Karosi leta bivugira imbere y'intuze, bose baramusanga aho nasengeraga. Ahubwo nakuririye ibibazo wa waradutije, ni ukuvuga ngo twamukuriye ibibazo. Kubera iki? Cya kindi cyo kugura no kugurisha, tutemeye gukorana na wa mugore, ntabwo biri buvemo aka kanya. N'abandi basa nanjye, aba ari umuntu umwe wo mu bishopu navuze, namusabye ntiwantisha aho gusengera, ati ABADEPR ndabazi, ati ngutije naba mfungishije urusengero rwanjye, ati barahita bamerera nabi. Hari uwo muri Seyira, wenda amuvuga, yari yaradutije aho gusengera, bamukubise umunsi umwe ahita anyirukana. Aravuga ati wowe kabyara we, emera dukorane ubu wanjye cyangwa se ADEPR nyica. Ati reka reka, sinshoboye, nifitiye agasengero gatoya bitankururira ibibazo. Rero uyu munsi ukuri ntigukenewe, hakenewe ikinyoma gikozwe na Satani. Ukuri kose ntikugishakwa, ahubwo abadayimoni nibo bafite ikintu bashaka kugira ngo bakubite izo ntama bazirangize. Uyu mugore cyakora icyo nzi ko Imana igiye kuduhungisha. Itorero ry'Imana ntirizigera ririmbuka, ahubwo dayimoni warizamukiye. Uyu munsi hasigaje ikimenyetso kimwe kizabera mu itorero cyangwa mu idini rya ADEPR. Iki kimenyetso kigisohora, nibwo umuntu wese azavuga ngo ayiwe Nyiringabo, nongeye kukugarukira. Naho ibindi byo n'abataragwa bazagwa, bazasambana, bazaroga, bazica, bazava mu byizerwa, bazanywa inzoga. Inzoga zo zigiye kwemerwa, tugiye kwemererwa abagore benshi, tugiye kwemererwa, yewe abagore bajyaga banafuha ntibagarukiraho, kuko buri wese agiye kwemererwa kurongora abashaka. Ubukire ku babemeye gukorana na Satani bagiye kubabona, abemeye gukorana na Sekibi bagiye kubona amamodoka meza, amazu meza, amazu y'ibitabashwa, ko Satani agiye kugabagabira ku buryo usenga agiye gusimbuza gusenga nawe kujya gushaka bya bigirwamana. Ni ukugira ngo ubu ni urugero, Karosi, niba inzara yanyishe sinzabasha kwemera gukomeza kwicwa n'inzara kandi mbona hari abari kurya. Niba ubizi, hari aho barimo batanga amafaranga y'ubuntu. Mu bihe byashize hari aho bagendaga bayatanga, ariko ukemera nawe kwandikwa mu gitabo. Kiriya gitabo uzi aho kijya? Ni ukuvuga ngo uyu munsi twemerewe, nanjye ubu namaze kugerayo, reka nkavuge, nanjye ubu nagezeyo muri icyo gitabo. Biransaba imbaraga kugira ngo mve muri iyi myuka. Ukemera gutanga access, guhabwa access, uba wemereye, uba wageze mu kigero cya ba bandi bari gukorana Access gute? muri ibi byacu dukora. Bya YouTube? Bya YouTube. Ukibona access. Access, ukimara guhabwa access, oya reka tubivuge, njye nabigiriyeho ihishurirwa. Ariko ni ukuvuga ngo ntituzabura kuba mu bizira, ariko tukagira imbaraga zirwanya ibizira, kuko ikimenyetso cyo twamaze kucyakira kera. Ni ukuvuga ngo ucyakira access ya YouTube uba wamaze kugera mu muryango w'abakozi ba Illuminati, kuko aka kanya baraguha amafaranga. Niba wanasengaga, ibyo gusenga ntuzabisubiramo. Ntabwo uzareba kwa pasiteri, nitwe twashize. Inkuru n'amakuru ya mbere umuntu ubanza kuyamenya. Mbega Satani agerageza uburyo bwose. Ngaho rero, ni ukuvuga ngo umuntu wese ushaka uzare, nta mupasiteri udafite YouTube. YouTube channel. Noneho uzanasanga ari abantu b'abapasiteri cyangwa se abantu nka ba Karosi bamenya amakuru ya saga za mbere zigezweho. Nitwe ba mbere duhabwa izo ntuzi. Bivuga ngo rero cyakiraga isensi yabo, bagerageza uburyo ki bakumenyesha amakuru. Nabiboneye ku mwana wacu bita Ezekiyeli. Uzarebe, baramufashe burundu. Niwe muntu umenya amakuru ya mbere agezweho. Oya, nkubeshye se? Ni ukuvuga ngo Satani agushukisha ibitukura, warangiza ukagurisha bugingo, ugasigarana isi. Rero kugura no kugurisha naho biri. Uyu mugore afite icyo bita amafaranga. Amafaranga. Yagufashe ntiwakurekura. Afite icyo bita igikundiro, agukundisha abatari bazagukunda, kandi bose bakagusigira ya shusho y'ubuhume, ugasigara uzi ko uri mu mwanya, mu murongo, ariko umurongo waramaze kugira gute? Kuwutakira. Niyo mpamvu rero nanjye nyakira yariya igisensi rero, impamvu ntanazamuka ngera igihe byakazamutse ikabona nzabiyoberamo, bakaba barayitwa ya egisensi yabo, kuko njye nananiwe kubakorera. Buriya uzarebe, iyo wemeye kubakorera by'ukuri, barakubeshya beshya kugira ngo babagumize. None duhembwa yahe? Wamenya hava? Ntawe wamenya. Icyakubwira ko nabajije n'abari muri Amerika, boss wa YouTube ninde? Bati ni amarobo. Ubandikiye nibo bagusubiza. Ujya kubona ukabona baragusubije AdSense kuri iki n'iki. Ibi byo tuzabivuga, mbifitiye amakuru, mbikora mbizi byanze bikunze. Ni uko nzi neza ko birivuze ngo niba ry'ikica ntacyo kizabatwara, bazakandagira inzoka na sikoropi n'imbaraga z'umwana. Bivuga ngo gukorera muri ibi bintu no kuba imbere y'Imana cyane kugira ngo yice wa mwuka mubi. Naho ubundi ikarita twarayakiriye. Ese muri twese udafite irangamuntu ninde? Hari udafite ikarita yo gutega se? Hari udafite Tap and Go? Twese n'utayifite. None ejo bundi baze ngo nuko ngo nibagutera urukingo ngo 166 ngo 666 ngo birahita bizamo. Ninde se utarakingiwe? Ndagira ngo mbwire abantu ngo dusenge tuve ku giti, dore Imana. Naho ibindi byo twibereyemo, twamaze kugera ku murongo w'abo bantu. Ariko nyakuri mu kunesha, ariho twasomye iri jambo rivuga ngo imwambika imbaraga, ahabwa ngo we ubwe afite inyenyeri 12, bisobanuye kunesha, kuko we nubwo yarwanywaga ariko yaranesheje. Ahubwo twebwe nitwe tuzavuga amateka y'ibyahise, kuko turimo turabireba. Umunsi umwe Imana ijya kuntwara, yarambwiye ngo: "Mwana wanjye, ngusubije mu isi, kuko isi igiye kurimbuka kandi izarimburwa, ariko wowe uzasigara ufite ukuri." Niyo mpamvu uyu munsi uku kuri turi kubwira abantu bakagukata, tugiye kwifuza kukuvuga bitagishobotse. Kuko njye Karusi, niba ntasambanaga nkaba ndimo nsambana, noneho ndasubira inyuma muri bamwe nabwirije, ni ba bagore beza. Mana yanjye, siko usigaye ubona umushumba yakurebera umugore ukabona atangiye guta inkonda? Uzi ko ata inkonda umureba? Niba hari abantu, Mana, njyewe najyanye umugore wanjye, mfite umugore, Imana yampaye umugore mwiza. Noneho mbona nari ndi kumwe n'igishumba kimwe ngo Karo, ngo uriya mugore ko aryoshye we, ngo yababawe, ngo yababawe. Ndavuga ni mwoka byaramwe. Yarabikubwiye? Ni ukuri Uriya mugore we ko kw'Imana. aryoshye? Araryoshye. Ni gute se? Ngo avibura gute? Mwoka byara, oya, ni ibyambayeho. Reka dusoze ikiganiro. Ngavibura gute? Ni birebire, njye mfite byinshi. Niyo mpamvu ibi mubona uzaba ari abagore bubasigaye mu makorari, ni abemeye kugurisha umubiri, bahabwa amafaranga. Umugore mwiza ufite ineza, uryohewe, ukunzwe, ni umuntu wemeye kugaramira abo bashumba. Niwe wahawe kuba sekereteri, niwe wabaye guhora hafi y'umushumba, niwe wahawe gukora protocole, kubera yuko abo bemeye kugarama. Ubwo rero utabyemerewe, yego si bose, ariko ndagira ngo mvuge ngo ufite umugore hari n'uwa, ariko si we gusa, n'abanyamakuru iwacu. Zarebe, hari ibinyamakuru bimwe tuzi mu Rwanda, iyo ufite umugore mwiza w'inzobe ahabwa ibiganiro byose ashaka. Ariko niba ufite umugore mubi. Ibeshya ajye gusaba ikiganiro, baravuga ati: "Ubuhamya ufite n'ubumeze gute?" Ariko ni kiba ikigore cyiza kinejeje, kizajya kuri kamera ukabona hari abagore ubona ukabona gifite itoto nyine, nawe yasaza ariko ukabona yasazanye itoto. Uyu uzagende ku macano, mw'abantu mwe, reka mbatume mugende ku macano amwe. Ngaho reka twihute, jya kwa Sabe maze urebe. Bitumye muvuga, jya kwa Sabe urebe, umubanza urebe abagore akoresha n'abakobwa. Nta gikara kibamo, nta mugore buno bwo mu giturage bubaho. Reka data, oya, reba abagore. Oya, reka twigiraho, nakubwiye n'iwacu mu banyamakuru. Yego. Ntabwo navuze mu bapasiteri. Yego. Ugende n'abavuga bose babanza bakagenda bakagira, keretse nyuma wenda aho bibare akantuze, jya kwa Yago. Yago ubanza ugenda urebe. Sha umva, najya no kugukoresha yarabanzaga akareba ko ufite umugore. Perezida nka Perezida wenyine we yarambwiye ati: "Karo yababa, mbega umugore we!" Atugira umugore umeze utya, ntiyego ntibyabaye. Ati: "Mbega umugore mwiza we!" Ati: "Niko madamu." Ati: "Ya, atari kuki?" Ati: "Kuki abahanuzi bose bagira abagore beza?" Ati: "Mbega umugore we!" Rangije ndamubwana nyine, Imana yaramumaye, ati: "None nubwo itagwa umugore wazifuza abandi." Yabikubwiye se muri ubwo buryo? Ndahari, twari kwa ntuse. Ubwo se wabyakiriye ute? Jyewe rero kuko mbazi, niyo mpamvu umugore wanjye namubujije korari ntabamo. Nkubeshye ukuri? Yaraje ati: "Mbega umugore Ati mwiza." Yaba ati maze ndashaka kumukoresha ikiganiro wenyine. Ati: "Ndamubonamo ivugabutumwa." Ndavuga niye wenyine, uzarebe ni ahantu ari wenyine, tutajyanye sinshobora. Ntabwo umwizera se ku buryo atajyaho ngo agaruke? Bangahe se barira kubera bo? Kubera we? Yego, mumbabarire, twavuga byinshi. Kubera perezida se bakarira? None se batarira, inkuru twakoraga ejo bundi ni izande? Si za Vitari na Diane byavugwaga ngo Nawe ukeka ko yarugusenya? Njyewe nuko nzi ko yabwiye umugore wanjye ko ari mwiza. Mubona neza, yewe hari umuntu wakubwira, ntawe utabwirwa ko ari mwiza kandi ubona ari mwiza. Ariko uraza umuntu umutindaho kurenda mutanga ikiganiro kugera mushoje. Nawe wabigizemo ikibazo? Nagize ikibazo. Wabonye harimo uburyo bw'irari? Hari umuntu ukuvugira ngo ufite umugore mwiza, ariko ari irari ryagize gute? Ryari. Ubona bahuye wenyine. Ndabazi sha umuntu utazi ubwenge ni mbabarira, ndabazi ni Umugore wawe rero, ubwo rero ntuzongere no kumujyana mu biganiro. Ntiyanabikunda. Ntabikunda. No kuri Karosi TV ntabwo abikunda. Brezil yaramubonye, indimi zirarabiranye. Ni ukuri kw'Imana, ndadora azambona, ndabizi. Amaso yuzuye akanwa pe. Oya, ni ukuri kw'Imana rwose, ntabwo nabeshya. Rero hari umuntu ukubwira ngo ufite umugore mwiza. Nibyo byinshi iwacu no mu madini. Wese si umurokore? Ni umurokore. Si umuyobozi ukomeye mu Gatenga? Cyane. Mbabarira, aba bantu batumariye abagore, naho ingo zirasenyurwa n'iki? Ibi twinjiye dufite ngaho reba, ni benshi. Buriya hari umunsi bose mbafite ku rutonde. Hari umunsi nzabashyira hasi bose. Hasi, bose mbavuga ukabashyira hasi. N'amanyanga yabo, barongoye abagore. Barongoye abagore b'abandi bayoboye batandukanye, noneho abagore b'abandi. Hari amacaci yo wenda twayafashe nk'ay'inyuma. Banza ugende urebe aho kwa ba Papa Kingi bande n'abandi. Reba abaporotokoli bahari. Cyo. Umugore uyoboye itorero, reka nkwereke ahantu bigoraniye. Uzabirebere n'undi nkurikiye azabirebe. Iyo uri pasiterikazi cyangwa se apôtre runaka w'umugore, porotokole uzasanga ya danger y'abaga, uzasanga abasore bameze nk'abiremye, kireshya n'intuza, ukakibona mana bifite amataye, cyangwa se ari gato ariko ubona gafite. Kagira imbaraga. Kagira imbaraga mu kugira ute? Mbega muri bya bindi, oya, genda, genda, gutumye numa n'undi uwo ari we wese. Ureba umuntu physical ugahita uvuga ati: "Uyu nguyu wacu." Cyakora biragaragara. Njyewe nakubwiye, jya muri abo reka mpere ku ba bishop n'abapasiteri bano bafite amadini. Niba ari umugabo, uramusangana abakobwa bamwe, ye baba we, bagenda ukagira ngo nintuze ni abamisi. Noneho numureba ubona amaso arareshya, amureba mu nda zero, uzahasanga abagore babandi, ye baba we, basa nk'iki. Bamwe b'inyuma bo hasi uzabasanga muri worship team nyuma, inyuma nabwo, ariko ab'imbere nabo barareba b'abakobwa b'ibitabashwa beza. Noneho iyo ari apostle w'umudamu, uramusangana abasore. Ye baba, nk'Abanyamurenge ba kera. Uramureba, ye baba data watwe, urasanga afite abasore beza koko pe. Araza kukwakira, usanga arimo amukorera protocole muri hafi cyane, ni ugira gutya na gutya. Ni iki kintu cyereka abantu abo batuyoboye abari bo. Jya iwacu muri ADEPR, diyakoni wa mbere ni umudiyakoni ufite ikintu bita face, sura nziza, ufite ugenda ukabona arambara igitenge kikamubera, yakubitamo ibubu, yakubitamo bwa bujipo basigaye bambara, ukabona rwose ni agakobwa k'imyaka 18. Kubera iki? Kandi ntazajya imbere y'umushumba we yambaye nabi. Uzabasanga baho inyambaro atakwambarira imbere y'umugabo we, urasanga yayambariye imbere y'umushumba. Sekereteri, jya iwacu muri ADEPR urebe sekereteri uhari. Nigereyeyo, ntaho ntageze njya kuvuga ikibazo cyanjye. Genda hariya ku Gisozi, genda ubaze ngo sekereteri w'itorero rya ADEPR ninde? Sekereteri w'itorero ushinzwe, unungirije ushinzwe ubuzima ntavuze, ugenda umurebe. Yabonye ngo umugore wawe ndimi. Ararararara. Mubyihore, dufite byinshi twavuga. Hari iki kintu, ni wa mugore nakubwiye twasomye mu Byahishuriwe Yohana mu bice 14. Ni ukuvuga ngo uyu mugore agomba ibi bizira, agomba kuba akeye, akeye face, afite cyose, afite amataye, afite intoki, ibintu birebire. Uko biri kose, uyu rero ni we uje kugusha abagabo, uje kugusha abagore. Nuko naho itorero riri ntibarebe naho ibyo byo kuvuga ngo bazunguje amabendera dusenga, nta n'uwari kuhinjira. Aho yajya hose yashya mbere, turabazi. Umusambanyi yinjiraga imbere ageze mu nzu y'Imana kikagwa, amadayimoni agatangira kukivugiramo. Ubu keretse uwo nita numvise ngo ni Papa Kinyi, ngo niwe usigaye avugisha abadayimoni. Impamvu bavugisha ni uko nawe ari umuzimu, nawe nibakorera, kuko aka kanya Imana nyayo nzi mu myaka maze nsengera abarwayi, nta muntu nari nabona ugwa mu kugwa kwe ngo yambare ubusa. Kabiri, nta muntu, iyo uri umunyamasengesho nyawe, ntabwo ujya umurika kamera kugira ngo uhamagare abantu. Ntabwo watega mikorofone ngo dayimoni, ngo satani, ngo turakorana. Aka kanya bigaragaza imbaraga y'umwijima yaritse muri urwo rusengero. Imana nyamana irihamye, ntabwo ihamwa yuko abantu barimo bagenda bagera. Ibi rero nabivugiraga iki? Njye mfite byinshi, ni nabyo ubu ngiye guhaguruka. Nabonye ko kubikinisha ubundi naracece, maze igihe kinini naracece. Gupfa n'ejo bundi ADEPR yari inyishe, banteze ikintu bita, nagiye mu rusengero rumwe, Imana yaramwe ngo bagiye kukwica. Njye nitwa Karosi, ndarota mba njyanywe mu rusengero rumwe rwa ADEPR ntavuze. Umva, mpasanga statue bakoze yanjye isa nanjye, dusa fotokopi. Niyo mpamvu njya nsubira inyuma nkavuga ntimurebe abavugabutumwa bakomeye, abo bavugaga ukuri bose nta n'umwe ugisigaye, hasigaye bakeya, n'abasigaye babuze uko babagenza bahita babirukana. Noneho ndangije mpasanga iyo shusho, ariko nkabona irimo irahweza, iragira gutya. Ibi bintu ni ibiki? Mu kuyegera nagiye kubona. Imana irambwira ngo dore iriya shusho bari bagiye kuyitera ibyuma, ugahita upfa, aho uri ugahita upfa. Yegera, mpita nyambura ikintu icyenda, igikote cy'igikara bari bakihaye. Ndangije Imana irambwira ngo hita ucyambara, numara kucyambara kirashya, n'igishya ya shusho irahita ishya, kubera imbaraga nari mfite ikintu bita imbaraga. Ndangije nari maze kucyambara sha, byahise gishya, mbona rutangiye kuyonga nk'uko watwika ijerekani cyangwa buji. Baravuga ngo ubundi ngo ninde ubimubwiye, ngo ukabimenya gute, ngo ukabimenya gute? Bahubuye icyuma bakubita umutima kuri cya gishusho. Ni ukuri kw'Imana, nahise numva icyuma cyinjiye aho nari ndyamye hano, numva icyuma kirinjiye, ariko Imana ikirinda kugera ku mutima. Narakangutse, nkangutse mbwira madamu ni ndapfuye uzi ko bari banyishe? Nti ADEPR yari nari mpaguye. Hari mu masaa 9, saa 10 z'ijoro. Mpita nsenga. Mu gusenga ariko ngumiza kubabara, namaze nk'ibyumweru bingahe byose ndimo mbabara, ndi kubabara. Nakize ngiye mu iteraniro, narahumekaga bikanga kubera cya cyuma cyari cyasa n'icyakabakabye umutima. Imana irambwira ngo mwana wanjye, naho muri, naho bari, jewe navuga mfite. Tuzakomeza. Reka dusubike. Reka dupfundikire ipfundiko hano, tuzakomeze ubutaha. Murakoze. Reka ngushimire. Murakoze. Reka dushimire ababa badukurikiye. Nimero zangira ngo ariko ndaza kuzandika kuko Urazandika, nta nta kibazo. kibazo. Ndazishyiraho hano. Reka mbashimire nawe kandi ngushimire by'umwihariko, ariko nanone twatangiye dusenga, dushoje ikiganiro dusoze nanone dusenga. dusenga, byaba akarusho. Mwami Imana, ndagushimiye ubutware n'icyubahiro byawe. Uri newalasi forebre fosi de nonse, uri Imana yaduhamagaye, watuhamagaye kugira ngo Mana utugire neza. Uyu munsi tugushimiye ubutware n'ubushobozi byawe, kuko wavuganye natwe ko uzatugira neza. Itorero ryawe ryubatse ku rutare, niyo mpamvu ngo n'amarembo y'ikuzimu atazarishobora. Tugire neza, udufashe, utuyoboreshe ubugwaneza n'impuhwe zawe. Ndirukana imbaraga z'ikuzimu, ubutware bwose burwanya Imana n'abakozi b'Imana, katika jina la Yesu. Mwami, uwo ari we wese uri mu mwanya wawe ugukorera by'ukuri, murinde. Ndasengera amatorero n'idini ryose rya ADEPR kugira ngo urihe kongera gusubira mu mwuka. Uwo ari we wese ugoreka inzira ziwe cyangwa zawe, ubashe kumugoroza ubugwaneza. Ndakwinginze ngo ubikore, mbisabye mu izina ryawe Yesu Kristo, amen, amen. Yewe.